Ariko si ubwo Esther umpamagaye kubera iyihe mpamvu koko? Ibyo se birandeba ngewe? Kuba yapfuye nyogokuru, ibyo ngewe bimfasheho? Oya rwose, wa mwana we, ntabwo nshaka kugaruka hano. Ubushize wagiye unsenyeye, none urashaka kongera kunyiyenzaho ugaruka hano mu Rwanda. Ntabwo mbishaka, guma aho ngaho, ibyo ntabwo bindeba. Ngaho nimunyumvire, urwango abo bantu banyanze ntabwo uruzi. Ubwo se naza muri uwo muryango gute koko? Ibyo bankoreye ndabizi, ntabwo njye nigeze nibagirwa. Twumvikane, nta na kimwe nigeze nibagirwa. N'ubu ngubu bambitsemo ibikomere bishobora kuza, nta nubwo bizanakira kugeza mpfuye. Oya, ntabwo mbishaka rwose. Wagumye mu muryango wanyu, si iwanyu. Baririza bene wanyu nyine, nibaza gushyingura uzamenye bene wanyu, hanyuma rero bagufashe, bagufate, bagushyire mu muryango. Ntabwo ngewe ibyo ngibyo nzabivamo, guhora ntongana nawe, guhora ndi mu nduru nzi ko ari umwana nitwa ko nabyaye. Nta soni gute se? Oya, ndabyanze. Wowe nibaza gushyingura uze gutoranyamo umubyeyi umwe mukuru agufate, akumenyere ubuzima kuzageza igihe rwose ubaye inkumi, nawe ukarongorwa, ukagenda ukajya mu rwawe ukimenya, cyangwa se ugenda wibane nk'abandi bakobwa bose. Sinabonye utoroshye. Ah, kwisubiraho kwawe se kuhe, ko mbizi ko abakobwa mubeshya gusa? Ubu uragira ngo ugere aha ngaha nurangiza unteshe umutwe. Ntabwo mbyemeye, ntabwo mbyemeye. Ushake bene wanyu, ugume aho ngaho, ni iwanyu, ni mu muryango wawe, aho ni amaraso yawe. Naho ngewe rwose ntacyo mpfana nabo. Waranyiyeretse nyine, wanyeretse uwo uri we. Ntabwo ugomba kongera kwishyiraho umuriro nk'uwo wanjye. Ntibishoboka, ntibishoboka. Mbabarira rwose, winyirizaho rwose. Oya, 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 simbyemeye rwose. Ahubwo wintwarira umwanya. Bye bye bye. Muke. Karabe mama. Ndahano. Mama. Mama, kubona yitse umutima wanjye. Mama. Mutende kundorere mwana wanjye. Hari ibintu bitera umujinya muri iyi si, umuntu akabura uko abigenza, ukumva waba umugome, ubundi ukumva waba umuntu mwiza, ukabura icyo ukora n'icyo ureka. Mama, ni ukuri mbwira urukundo ubwoba. Mama. Ufite umujinya ntashobora kugusobanurira uko ungana. Icyakora mwana wanjye, ibi bintu ni ngombwa ko mbikubwira. Mute, uba umaze gukura, umaze kuba umwana w'inkumi, ejo bundi nawe ushobora kubaka urugo rwawe. Rero nta mpamvu yo kwihererana aya mateka y'ubuzima bwanjye utayazi, uyumve uyamenye. Mama, ko mbona washavuye kuri kumbwira aya magambo yose. Ni ukuri Mama, ndabizi yuko nta kintu wanyima, ndabizi yuko ubinkorera. Winyibutsa rero ko ubinkorera, ahubwo mbwira urukundo ubwoba. Mutesi mwana wanjye, Karame. kera nkiri inkumi nari umukobwa ukunda gusenga cyane. Nahoraga mu nzu y'Imana, nkaba mu binginzi, rimwe na rimwe nkajya mu cyumba cy'amasengesho tugasenga, yewe tukajya no mu misozi mu butayu. Nari umukobwa ukunda gusenga cyane. Umunsi umwe turi mu rusengero twagiraga umupasiteri w'umuhanuzi. Rwose Twemeraga twese nk'umukozi w'Imana. Ni ukuvuga ngo ibyo yavugaga byose byarasohoraga. Iyo yakubwiraga ikintu, byanga bikunda, byatinda byabanguka, warakibonaga. Bisobanuraga ko yari umukozi w'Imana utavangiye. Rimwe turi mu materaniro, aza kugira ibihe byiza, Imana imumanuriraho Umwuka Wera, induru ziravuga, arahanura, arahanura. Ngiye kubona mbona nanjye angezeho, arambwira ati: "Mukobwa mwiza," ati, "Imana irambwiye ngo iguhaye umusore w'umunyamahanga. Uwo musore w'umunyamahanga niwe uzakubera umugabo, niwe uzakubera papa w'abana bawe. Ndamubonye." Nuko nanjye nakira ubwo buhanuzi. Akomeza ambwira ibintu byinshi birimo kuva ku Mana, ndakira, ndavuga ni amen. Nuko tukaba rero twagiraga amasengesho turimo turi abakobwa n'abahungu, ndetse rimwe na rimwe n'abamama n'abapapa, tugahurira mu misozi yo mu butayu, tukajya gusenga. Noneho umunsi umwe tugiye mu butayu, tugira igihe rwose cya pause cyo kuba hari ukuntu iyo twasengaga twageraga aho ngaho nyine akenshi twariyirizaga, ariko hakabaho igihe tunyoye nk'icyayi cyangwa amata kugira ngo dukomeze amasengesho, kuko hari igihe twamaragaho n'iminsi 3 mu ishyamba. Cyonyine? Eh, cyane rwose. Nuko umwana, ngiye kubona mbona umusore twasenganaga w'Umurundi araje, aranyegereye. Turi nyine icyo gihe cy'agapause turimo dufata amata, arangije arambwira ati: "Rero," ati, "nkubwize ukuri," ati, "tumaze igihe rwose nkwitegereza," ati, "iminsi yose, imyaka twamaranye mu rusengero narakwitegerezaga, buri gihe Imana ikambuza amahoro, ikakumbwira, ikambwira ko ari wowe mukunzi w'ubuzima bwanjye." Umwana abimbwiye, umusore abimbwiye, mpita nibuka bwa buhanuzi pasiteri yambwiye, mpita ndabihuza, ndavuga: "Ah, ese aho uyu nguyu si we wa munyamahanga pasiteri yambwiye?" Okay, mbihuje mpita numva nanjye mbyishyizemo, ndamubwira nti: "Nzagusubiza." Ariko kuva bimbwiye naramurebaga nkavuga nti: "Uyu ni uwanjye ku Mana." Nuko umuhungu turakundanye, turi mu nzu y'Imana. Igihe kiza kugera arambwira ati: "Rero umukunzi wanjye," ati, "iwacu urabizi ko ari i Burundi, mfite ababyeyi. Rero ababyeyi banjye bagomba kumenya umukobwa w'ubuzima bwanjye, urukundo rw'ubuzima bwanjye bwose, mama w'abana banjye w'ibihe bizaza." Ati: "Nagusabaga rero ko wasaba uruhushya iwanyu, nkakujyana iwacu, nkajya kukuperezanta, nkakwerekana bakakumenya." Nuko namwemerera nti: "Nta kibazo." Kumva nari namaze kumwiyumvamo, numva ko ari inshuti yanjye, numva ko rwose ari we mukunzi wanjye w'ibihe byose, ndamwemerera. Nuko dushatse ibyangombwa, nshatse laissez-passer, wumva we yari abifite. Ndangije ndavuga nti: "Rwose tugende." Nsaba uruhushya, turagenda. Tugezeyo anyerekana iwabo. Amaze kunyereka iwabo, Umutesi we! Byagenze gute? Wangiza amatsiko, mbwira. Ma, ndi hano, mbwira. Okay. Amaze kunyereka iwabo aranyanze, aranyanze, baramucyaha bati: "Kubera icyo utuzaniye umunyamahanga? Ese wabuze umukobwa w'iwanyu warambagiza? Byari ngombwa kutuzanira umunyamahanga?" Baranyanga. Ariko umwana w'umuhungu akomeza kunsimbararaho, akomeza nkunda, yanga kunyohereza hano iwacu mu Rwanda. Aravuga ati: "Tugomba kubana uko byagenda kose, njyewe ni jyewe uhitamo, ntabwo ari ababyeyi bampitiramo." Andwanira ishyaka, arankunda, turabana. Tubanye turanabyarana. Bakomeza kunyanga, ntibampembye, ntabwo bavuze bati nura aba bantu twagerageje kubaca intege byaranze, banze, bakomeje kunyanga. Nuko mbyara umwana w'umukobwa mwiza pe, mwiza usa nanjye, imibiri yombi gutya, wenda kwirabura nkanjye. Nuko umwana turamurera nyine na papa we. Amaze kuba kwigira hejuru, amaze kuba agakumi, bakomeza kunyanga rwose. Rimwe rero nza kuva mu rugo nigiriye mu byo nari ngiyemo, mvuye mu rugo nuko ngarutse umwana wanjye ajya kwa nyirakuru, bamuha ibyo kurya bagamije kubintegeraho ku manywa y'ihangu, kuko bari bazi ko isi agenda ku kazi nimugoroba, mu gitondo agataha nimugoroba. Baza kumuha ibyo kurya rero kugira ngo nze kubirya abizane mu rugo, ngo nabishyire mama. Umwana arabizana, noneho ageze mu rugo abishyira ku meza, azi ko ndi bubisange nkabirya. Nuko noneho ndataha, ngeze mu rugo nsanga ibyo kurya ku meza. Ndamubaza: "Se mwana wanjye Esther, ibi byo kurya byavuye hehe?" Umwana arambwira ati: "Ni nyogokuru wabimpaye." Menye ko ari nyirakuru wabimuhaye, mpita nanga kubirya. Ibyo ntabwo ari ngombwa rwose ko mbirya, ndabyihorera. Sinzi ukuntu nagiye mu cyumba ndimo ntekereza kubimena, mvuga ko rwose ntari bubirye. Nuko njya mu cyumba, ni nk'ikintu kiri bubi. Nimugende ndimo ntunganya utuntu mu cyumba, nzinga imyenda ashyira mu tubati n'iki, papa wa Esther arataha. Atashye agira ngo ibyo byo kurya ni njyewe wabiteguye, ahitira ku meza. Rero yakundaga uburobe cyane, agakunda n'isupu y'isambaza. Nuko papa Esther agiye ku meza, ariye bya biryo, arabirya arabirangiza. Nuko abona kunsanga mu cyumba. Noneho ndavuga nti: "Ubwo yabiriye ni amahoro, ni umwana wabo." Njyewe numvaga nta kintu nifuze, numvaga n'uwampa amazi yaho ntayanywa kubera urukundo banyanze. Sinanatekerezaga ko ibyo kurya hari n'ikintu cyaba kirimo. Numvaga ko rwose ntagomba kurya ibiryo byabo cyangwa amazi, nta n'ikintu numvaga nta n'ikintu na kimwe cyaturuka iwabo cyangeraho kubera urwango banyanze. Nicyo cyatumye ntarya ibyo biryo. Papa Esther arabirya. Amaze kubirya, ubwo burije, turakarabye, turaryamye. Ngo bigere mu ijoro mu gicuku, umugabo araribwa mu nda, mu nda haramurya, haramukatagura. Arambwira ati: "Ndumva inyama zirimo zicikagurika mu nda." Umugabo aragagara, ako kanya atangira kuzana urufuzi. Mwana wawe, nuko ndatabaza, mvuze induru, ndahamagara. Ngiye kubona nibo bantu ba mbere baje mu gutabara, mu bata bavuze induru bati: "Habaye iki? Bigenze bite? Ubaye iki? Ubaye iki? Ubaye iki? Nimuze murebe, nimuze murebe papa Esther ukuntu abaye." Nuko basanga yapfuye. Noneho Esther rero aratangira ngo: "Dore ngo ni mama umwishe, ngo ni mama niwe ubikoze." Ntangazwa n'ukuntu umwana wanjye nabyaye ambe cyane rwose ambeshye ngo ni njyewe umwishe, kandi ibiryo niwe wabizanye. Ntabwo nari nzi ko birimo uburozi. Mbonye ko bahita bavuga bati: "Hehe, utwiciye umwana, turakwica natwe." Bari mu gihe barimo gushakisha ikintu bari bunkubite, bashaka kuntema ngo turagutema, ngo turakwica, turakumara. Mpita niruka, agasizwe naturumbutse, ndirukanka ndabacika, ndirukanka ndajya hari ishyamba ryari rituye aho ngaho hafi y'iwacu. Ndagenda ryinjiramo, ndatorongera muri iryo joro ryose, ndiraramo, ntite ngo hari inyamaswa ziri bundye, ntite ngo hari inzoka ziri bundye. Ngira Imana indindiramo muri iryo shyamba. Mbaza ngo nari mazemo iminsi ingahe? Mote nari mazemo iminsi yo 3 yose, amanywa nijoro, amanywa nijoro. Uko nakagiye inzara, simfite ibyo ndya, kugeza aho numvaga narisha n'ibyatsi gusa. Amahirwe nagize ni uko kera mu gusenga twajyaga twiyiriza tukamara n'iminsi 3, même twamaraga n'igihe twamaraga n'iminsi 7. Numvaga ko nyine inzara yo ntakiri buntware. Nuko nyuma y'umunsi, nk'umunsi wa gatatu urangiye, ndavuga: "Se Mana yanjye, iri shyamba ryo sinzaripfiramo?" Nuko ndagenda ntaza aho njya, ndatorongera, ndavuga nti: "Nimpura n'umugira neza ngirire neza." Nibwo nageze gutya nisanga ndi mu muhanda. Ngeze mu muhanda noneho mpita mbona umumama twasenganaga mu Rwanda. Mubonye ndavuga niye baba data we, ndahurura, ndagenda ndamuhobera, ntindabonekewe, numva nkubwire. Arandeba aravuga ati: "Ayiwe," ati: "Wabaye iki?" Ati: "Byakugendekeye bite?" Ati ndamubwira amakuru yose ukuntu bimeze. Arambwira ati: "Rero ikintu nagufasha, ngiye kugufasha ngo uhitike uze tutahane dusubire iwacu mu Rwanda, ugende ujye nibura ugende uziyondore, kuko ndabona ugiye gupfa rwose." Aho nuko nyabo uwo mubyeyi angirira neza, ampa itike, turaza no mu Rwanda. Ngeze hano mu Rwanda nongera nsubirana ubuzima busanzwe, ntongera kwakira ko ngomba nyine kugira ubuzima, ntangira kugerageza noneho kwikunda, nkumva ko ubuzima bukomeye, ariko nkicara nkibuka wa mwana, nkibuka wa muryango, umutima ugahora undya, nakwibuka umwana wanjye ukuntu yanshinje nkumva ntabwo bisanzwe. Nuko niko rero naje guhura n'umusore ariwe papa wawe. Nuko nyabo ampoza amarira. Mubwira ibyanjye byose, arankunda. Kera rero ntabwo nagaragaraga nk'umugore nubwo nari narabyaye. Nari meze kera bavuga ko nari agakobwa Wanjye keza. mbibona. Nuko noneho uwo muhungu mbonye anyibeshyamo ko ndi umukobwa, ariko mubwiza ukuri, navuga nti njyewe ureba hano sindi umukobwa, ndi umuntu wigeze gushakaho ndabyara, nubwo nagize ibyago nkapfakara ariko narashatse. Arambwira ati ibyo ntacyo bitwaye, ati se ukuntu uri kuba ufite umwana ko byose ari umugisha, ati ahubwo ngize amahirwe kuba mbonye umuntu wabyaye, nibura ndamenya yuko uri na muzima, nta kikuraho yuko nkukunda rwose tukabana. Nuko mute turabana, mbyaramo umukobwa mwiza nkawe. Cyane. Nuko nyabo umva rero ukuntu ibindi byaje kugenda. Buriya amaraso ntabwo ari ikintu, amaraso arusha uburemere amazi, burya amaraso si amazi. Kwa kundi wa mwana yampemukiye sinabyitayeho, burya naje kumukumbura, ndakumbura, numva urukumbuzi ruranyishe, numva mbuze amahoro mu buzima, narya nk'ibintu nkumva ntibimanuka, nkicara nkigunga. Papa waza kubibona aravuga ati ariko ufite ikihe kibazo? Ndamubwira nti rwose mukunzi wanjye, nkumbuye umwana wanjye rwose, unyemereye wamfasha nkazagenda i Burundi nkamuzana, nibura tukicarana hano, nubwo byagenze kuriya ariko ndumva rwose amaraso ni amaraso. Yewe ntiyanduhije, nta nubwo rwose yatekereje kabiri, yarambwiye ati rwose mukunzi, mugore wanjye mwiza nkunda, nta kintu wasaba ngo nkikwime ngishoboye, rwose tuzagenda umufate umuzane. Niko kugenda tugera i Burundi, ngira n'amahirwe baramumpa umwana ndamuzana. Ngo mugeze hano umwana yambereye ibamba. Oya. Burya bajya bavuga ngo ibintu birakurikirana. Umwana yambereye ibamba, ambera shitani, ambera idayimoni. Esther yambereye dayimoni. Ndavuga nti noneho ibingibi nijye wabyiteye, reka mpame hamwe nijye wabyiteye. Umwana mbere ibamba, mbonye ko ngiye gusara neza neza mu gihorihori, numva ngiye kurwara mo kanseri, nicaza papa wawe ndamubwira nti mugabo mwiza, ndabizi ko atari rimwe atari kabiri wigeze unyumva icyifuzo cyanjye cyangwa se ibyifuzo byanjye, n'ubu mfite ikindi cyifuzo, ndagusabye wowe kabyara we, njyanira uyu mwana umunsubiriza aho twamukuye. Nuko aranyemerera. Papa we yagiraga imico myiza, yaranyumvaga, yari yaranyemereye ko azampoza amarira ntazongera kubabara ukundi. Ati rwose ndabyemeye. Mute nuko baragenda. Baragenda bagerayo, amugeza i Burundi. Noneho no mu kugaruka ambwira ko ari mu nzira agarutse. Ngiye kumva Ma byagenze gute? Numvise inkuru mbi ngo nawe yakoze impanuka yapfuye. Uwo muteramwaka niwe watumye papa wanjye apfa kino gihe cyose, nkaba nta papa mfite. Nzamwanga mwange sha. Mawiri ndahari ndahari kandi nzaguhoza amarira umwana wawe. Uko byagenze mwana wawe? Uko byose. Uransubiza mpande wowe. Uransubiza mpande. Yego urakimbagira niba urakimbagira urakimbagira ujya hano. Sisi. Umeze neza? Mute, Esther agiye hehe? Mbonye yinjira hariya mu cyumba nk'aho ari iki. Esther! Wi mama! Wi mama! Banguka! Ako se ubundi muko nkubaze, ubundi ufite ubwenge cyangwa nta na bucyo ufite, cyangwa wararozwe? Ubu uraje urashoreye n'ibikapu n'inda n'ibiheri byose urashoreye no mu cyumba. Ubwo burere nibwo nyogokuru yaguhaye? Mumbabaye niba ari ikosa nakoze, ariko kiriya cyumba urabizi ko arico nawe ndabamo nkiba hano, kandi kuba yaragihari bitari iwanje numvaga nta kibazo kirimo kujyayo, dore ko ndi imfura yawe. Ntukanyibutse ko nakubyaye. Ubu wowe namaze kugusiba muri jyewe, mu mutima wanjye nturimo, no mu bwonko nturimo, no mu maraso yanjye ntabwo urimo. Ubu naragukarabye. Dore reba uyu ureba aha ngaha, umurebe wirebe. Uyu niwe mfura yanjye ndetse ni nawe muhererezi wanjye. Uranyumva neza? Mama nawe jandike kuri wowe. Wowe ntacyo uri cyo ntazi. Uri cyo ntazi rwose. Vayo hano. Zana ibyo bikapu nkwereke icyumba ujya kuraramo. Ntabwo ushobora kurara mu cyumba cy'umwana wanjye wowe. Mujyane. Esther, ibyo byamuzima ntabwo zino nkweto nakiriye ku ishuri uzihanagure neza, ntihagire akanda na kamwe gasigaraho. Nugira akanda gasigaraho ndabibwira mama, ndabava dore nakiriye. Ese mute wazihanaguriye ko ubona ndi koza ibyombo? Naje muri hano nshaka kumva ibyawe, gira vuba vuba kambe nambaye inifomu wowe ntabwo ushoje. Ese ubwo muri mesesha gutyo twenda dukeya. Mama, ndi umwana wawe. Ko ariko utakifata nk'umwana wawe, ko ariko wahindutse. Ibyo se urimo kuvuga urimo kubikura hehe? Ninde wakubwiye yuko kuba narakubyaye ngomba kuguha urukundo? Cyangwa se ngomba no kukwitaho? Mama, reka ndi umwana wawe. Uko byagenda kose nta handi hantu nabona naba uretse iruhande rwawe. Umva nkubwire Esther, n'ikindi gihe ntuzongere kunyibutsa ko ndi nyoko kuko nakubyaye. Umva nkubwire, burya hari abana bavukira guhabwa urukundo, hari n'abandi bavukira kugira ngo bibutse amakosa ababyeyi babo bakoze. Wowe iyo nkurebye mpita nibuka igikomere wanteye ku bwanjye, mba numva waba waranapfuye ukava ku isi nkamenya ko udahari. Ndeba si iki? Mama, nanjye si byo nahisemo kuvuka gutya. Iyo umuntu wese ahitamo uko avuka, sinakabaye naravutse kukubabaza. Nanjye mba nifuza kuba nk'abandi bana, umva ijambo ryiza rivuye ku mubyeyi, nkabona urukundo rw'umubyeyi. Ariko ijambo ryiza uvuga se ni irihe? Ma, ijambo ryiza ryandutira ayandi yose, rukongera ku rukundo rw'umubyeyi. Urukundo? Wowe ubwo ni urukundo nyabakizi ubwo. Urukundo uvuga ni nk'uruhe koko? Niba n'uwo witwa umubyeyi wanjye atanshaka, nzoba uwanjye, nzoja he, nzobaho gute mama? Umva Esther, uwo uzaba we ntabwo bindeba rwose. Mama, umutima wanjye ujyana kwipfuza, numva batabipfuza. Gaho ni mundebere. Niko mukobwa. Aha. Wicaye hasi gute n'ahantu ukuntu hasa gutya? Niko mbwira ubunebwe usigaye ufite wabukuye he muri iyi minsi? Kakiriwe kicaye. Urandebera. Ubu hano hantu harasa gute koko? Ma, niri umunsi wose ndi gukora ibintu byose nabikoze. Ceceka aho ngaho. Nta soni. Ibyawe ni ibyo kwirirwa urya gusa no kwirirwa uzenguruka nta kandi kamaro maze mu rugo. Kazi kwirirwa kicaye gusa nta kindi. Nizere mwana wa tumwihorere. Mama. Niki? Iki? Iki? Urambwira iki? Mpamvura ibyo umbwira se? Nashaka kugusaba ko nanjye natangura kwiga, basi nkagira n'akantu k'umwuga niga. No. Aha kagira inkuru rero nyiramwene. Kwiga mbese nyine ngewe mfata amafaranga yanjye nyagutakazeho n'ishuri nyine, ugende wige sha. Yego, uri mutasi wanjye se? Tega amatwi wumve, wowe nta shuri n'iri na rimwe ngomba kwemerera kujyamo, nta mwuga n'uyu n'umwe ugomba kujya kwiga. Wowe ikintu ushinzwe muri iyi si ya Nyagasani kuzageza igihe uheze umwuka ni uko ugomba gukora imirimo y'aha muri uru rugo, ukayikora neza uyinogeje. Nako ni akazi. Ntuzongere n'umunsi n'umwe kurota wagiye mu ishuri. Ariko se ubundi nkubaze hagati aho, ni uwuhe mwuga ubundi watekereje kujya kwiga? Nshaka kwiga ibintu byo gusuka, biriya byo muri salon. Arewe hehe! Wowe yo. Yewe, cyakora uranababaje disi. Kwiga akazi muri salon, kogosha se abagabo, kubamesa mu mutwe, ukabakorera massage, ukabakanda ibirenge, uteganya kugira gute? Gukora iki muri iyo salon? Umva, wintesha umwanya, mbwira, wahishije? Ubundi mu gikoni bimeze neza? Urahishije. Gira vuba utegura ameza ugaburira umwana wanjye. Gusa icyo nakongeraho ni uko nakubwira ngo amafaranga, aho kugira ngo ntangare amafaranga nkwishyurira iryo shuri, nakwemera nkayajugunya bikagira inzira, nkamenya ngo ndayajugunya atoraguwe n'abandi bagenzi. Genda vuba utegura ameza, umwana wanjye arashonje. Gira vuba se, haguruka mva imbere. Maragira vuba, ndashoboye. Nagire vuba kugaburira umwana wawe. Ndanivaga. Sinzi ubwo tutazi n'ibyo kurya turi urimo gutinza gutegura ameza. Ngaho ugenda uzane igikombe cy'amazi banze. Ko sindeba nabi, narakubwiye ngo ntukajye undeba iryo jisho. Niba ndi buhere kuki noneho maze amazi. Toka shitani! Ntabwo ari njyewe. Ntabwo ari njyewe. Esther, Esther, ibi ni ibiki ukoze? Vuga ninde ubikoze? Esther, ibi ni ibiki Ntabwo ukoze? ari njyewe. Ninde? Vai hano. Ninde? Vai hano. Yari yabwa mbere. Esther, vai hano. Yari yabwa mbere. Mama, Vai hano. Mana yo mu ijuru. Mana, babarira ukomeze undinde nagira ikintu gikomeye nkora muri aya masaha. Yari yahereye kare yirangije. Ukoze ibiki? Ntasoni. Urandebera ukuntu umennyeho amazi. Ntabwo ari njyewe. Wanjajwawe. Ni Esther ndetse. Ntabwo ari njyewe. Ntabwo ari njyewe ubikoze. Mama, kuri kwimana ntabwo ari njyewe ubikoze. Arambeshyera amasubizi. Ni wowe, ni wowe ubikoze kubera bwa bugome bw'iwanyu. Ubugome bw'iwanyu buri mu maraso ye yawe. Wowe iwanyu niko bari bameze. Ugambiriye kunyica, waje hano i Kigali kunyica. Hasoni, dore uko kameze, bimerera gukubita isahani ari genda. Mayi, ihangane. Ndebera nuko kwimana imyenda yose yayigize intoki. Ihangane ma. Si bityo, ndacana biriya. Ihangane. Umva, arambona. Yahindutse. Umwana yo mu ijuru, uyu mwana w'umukobwa yaje hano kunyica. Iwabo banyange, narangiza nawe yaza kugira ngo nteshe umutwe buri munsi sike. Umva rata, wowe garura urye. Aya mana akurindira. Arura urye, arura urye, kuko njye umujinya urananyishe, njye nshobora no kuzongera kurya ejo, kuko ndaruhuka mukoze ikindi kintu atazi. Ntabwo mwihorera. Nawe dore namwe kubera ukuntu ataye umutwe. Esther, garuka hano, garuka hano, garuka hano, nakugenda, genda, genda, nako. Kumbe uri aha ngaha. Amarira yawe amaze kurambirana muri runo rugo. Ninde warize? Ni Esther, ni Esther. Urarizwa n'iki ubundi? Urarizwa n'iki? Uzi ko ari wa mugani bahereyeho baca ngo bari inkanya ngarahorana amarira. Warize ahantu hose, ntushobora no gutuza n'umunsi umwe. Kutansubiza. Ako sinduhahera he ubura amarira? Abarisha papa bakicara papa wanjye ukabura amarira. Ako si ubundi mbwira da. Papa wawe wamwiciye iki? Wowe mama yarambwiye yuko ari wamuzana ibyo birimo uburozi. Wowe ubwawe. Ni ukuri nta muntu nishe, ni nyoko wanje yampaye ibiryo ngene ndabihe mama. Mama ntiyabirya, papa aba ari bubirye. Noneho nyoko wanje antera ubwoba ngo mvuge ko ari mama wanje wabimuhaye. Yarambwiye ngo nintabimuha ngo aranyice. Kandi yaramusabye imbabazi mama. Nuko aka kambyemere yuko wenda papa utamwishe. Nawe se papa wanjye byagenze bite? Uriya yari impanuka. Impanuka. Nta ruhare nabigizemo kuba yarapfuye. Muri abicanyi. Wowe ubwawe n'umuryango muturukamo muri abicanyi. Kandi nemere ko papa utamwishe. Nawe se papa wanjye wamwishe ute? Ntabwo ari njye wamwishe. Ni ukuri ni impanuka yabaye. Ni agisida yabaye kandi nta ruhare nabigizemo. Iyo ugenda mukajyana. Iyo ugenda mukajyana uri umwicanyi, famiye yawe muri abicanyi, aho uturuka muri abicanyi. Ni ukuri ntabwo turi abicanyi. Kuko ubu ndi imfubyi kubera hejuru yawe. Nta ruhare na rumwe nabigizemo. Iyo utaza kuba waravutse byibuze mba mfite umubyeyi. Ni ukuri Mutesi, mbabarira. Ibintu byose mama yakubwiye ntabwo ari byo. Wabifashe uko utariko. Uziko kurinda ngeze aha ngaha ariwe wangize imfubyi. Uziko ariwe watumye nta mubyeyi mfite. Iyo ugenda mukajyana byibuze. Ubu ndi aha ngaha nta papa mfite, byose niwe wabigizemo uruhare, bandekura. Utazavaho nanjye unyica. Nibiki? Ariko se undi mukobwa ubundi uba muzima cyangwa warasaze? Ubu naguze amatasi yanjye n'amasahani kugira ngo urugo ubimenagura. None none umva bibe ubwa mbere ubwa nyuma. Ntabwo mubyihanganira, ntabwo mubyihanganira. Esther, uretse nkwereke, ntabwo uyu munsi uri bururaremo. Ntabwo amasahani yanjye, ibikombe byanjye byose urumenagurira birangije. Ntabwo naguze amatuza nangahe y'ibirahure, hasigaye ngahe? Kubera uhora umena. Nta soni. Are, va mu maso vuba. Sohoka nakwica nakora ikintu kibi cyane. Mutesi wa mama. Nagukumbuye. Chérie, surprise. Manzaniye agakanga. Igirayo. Igirayo. Mama ndabikunda cyane. Uraza unshyiraho izo njaba zawe ngo uzikoreshe iki? Genda genda. Reba chérie, reba se gift naguhaye bite byawe wowe. Yirebe uyishimire umenye ko ari wowe. Wow, mbabona ibara ry'umukara. Si wose umaze iminsi uzengereza ngo mami, ngo nta myenda y'umukara mfite, ngo mami, ngo utuntu twose ngo mfite amabara yose, muri bidi. Ariko black sinyifite, bla bla. Ntuyibonye? Ndayibonye. Mama, merci, ndagukunda. Yego shushu, mwah, ndagukunda sana birenze ukwemera. Merci. Ako se wowe bite byawe? Ukuntu urimo kuncura umwuka, bite byawe? Esther, ni ikihe kibazo ufite ko mpagaze hejuru? Nanje ko nta mpano wanzaniye. Ko nanje ko nama mva hejuru ngo iyi mpano se we nguca iki? Urimo urareba ugasanga uri mu bantu ngiye nshobora gufata amafaranga yanjye nkayapfusha ubusa ngo ni impano ngo ngiye guha Esther hejuru y'iki kintu, agaki keza kawe se? Ah? Ma, rega nanje ndi umwana wawe. Nakubwiye yuko utakiri umwana wanjye. Njye narakwibagiwe, nagukuye mu mutima wanjye no mu mutwe wanjye. Urabizi byose, ubizi. Hari icyo utazi? Kuki ukomeza gushaka kunyumvisha ko uri umwana wanjye? Eh, nta soni? Erega wimingaritse. Umva, uyu nguyu niwe byose byanjye. Dore ukuntu ucuze n'umwuka shamana. Mu buzima njya ngerageza kwanga kuvuga nabi, ariko ukangerageza. Cyokora aho kugira ngo nzajye mvuga amagambo menshi, nzajya mfata inkoni nkukubite nkudihe, hanyuma ibyo nari kuvuga byose bishirire mu nkoni. Mva hejuru, ugende ukora amasuku nk'ayo wakoraga. Shunga, fata amafoto, se fata utusinapu twose nyine, wigire uzanana nabigukorere kwanza. Aha tifite gutya, aha. Mama. Wow, umva. Wagajya kuyibika. Ku cyumweru cyangwa kwa gatandatu ugomba kuyambara ukaberwa. Ndazaba ndende. Nkagusohokana. Ariko se wowe bite byawe? Dore kandi utangiye kwiriza. Mva hejuru, urantera iseseme se? Untera iseseme y'iki? Nta soni? Eh, uzabaze di umwana wanjye ni mutesi wanjye. My ground. Ndagukunda cyane rata chérie wanjye. Ndagukunda Umva cyane. rero, n'ibitari ibyo mwana nza, umva, kuwa gatandatu ugomba kuyambara nkagusohokana, ndetse n'itari iyi ngiyi nzajya mpora Twadukweto. nkukorera surprise ibihe byose, surprise. Wow, Reba utuntu dushayininga, urabona utu tuntu dushayininga cyane. hose. Iyi ngiyi ugomba kuyambara Umumama ugakubita w'umusirimu. agakweto karekare, ubundi ukagenda Twakundi wambaye. ku buryo umuntu wese uzajya kubona azajya avuga ati: "Dore umukobwa mwiza usobanutse." Wagajya kuyibika. Sawa mami, urishimye? Ndishimye, reka ntuzane juice. Sawa ma, oya byihorere, byihorere, nanjye ngiye kugira koga hanyuma nduhuke. Yes. Mama. Amakuru yawe ugeze none agahinda pe. Ni ukuri urambabaza, usigaye umbabaza. Uzi ko mama agufata nkaho atakwibyariye. Ni ukuri bisigaye bimbabaza pe, aho bigeze biteye agahinda. Ngo ntabwo uri umwana mama yabyaye. Ni ukuri guhora mbona amarira yawe bisigaye bimbabaza pe. Bisigaye nanjye bintera agahinda. Ni ukuri ubayeho nabi pe. N'ubu ubayeho nabi. Amarira kuko buri munsi buri munsi. Gerageza no kuri wihangane. Sibyo? Birangire byibuze ikintu upfa na mama musabe imbabazi birangire. Sibyo? Niko mute, muri mu biki hano? Ndi kuganira na Esther. Urimo? Ndi kuganira na Esther. Muraganira ibiki? Umva Esther, haguruka genda utunganye ibintu mu gikari vuba vuba, ihute. Niko ngaho mbwira. Yego. Genda icara hano, icara hano. Ngaho mbwira, muri mu biki? Mama, nuko aho bigeze birarangira. Esther ni ukuri umufata nabi, umufata nk'aho utamwibyariye. Kuko aho bigeze nubona ko bikwiye ngo birekere biveho birangire. Erega n'umwana wawe. Ni ukuri Esther tumufata nabi pe, ari njyewe ari wowe, duhora tumufata nabi. Ijoro n'amanywa ibiryo bye ni ibitutsi, ngaho nijoro, ngaho mu gitondo, kuri tumufata nabi pe. Kandi uri umubyeyi, umubyeyi waramubyaye wamubyaye kugeza. Kuko ubona bikwiye koko ko duhora umwana tumutoteza amanywa na nijoro, tumubwira nabi, we nta kiba ajya adusubiza, aratwubaha, ibintu byose arabikora uko byagakwiye, ariko twebwe nta cyiza na kimwe tujya tubona ajya akora. Ntubona koko ko bikwiye ngo ibi bintu birekere birangire, tube umuryango umwe? Erega n'umwana wawe wamugiriye kugeza. Amaraso ni amaraso, ni mukuru wanjye nakamwubashye nka mukuru wanjye, nawe ni imfura yawe ugiriye ku gise. Ni ukuri ibintu ntabwo bikwiye pe, bigire aho birangire. Esther yaratubwiye ngo yaragusabye ngo umujyane ku ishuri ashake umwuga yakwiga, nabyo urabyanga. Oya pe, ni ukuri ni mukuru wanjye, ahantu hose uba wanjyanye, ukanzanira gift njyenyine, ikirori kanjyana agasigara mu rugo akora imirimo undi still akagomeza nta cyiza tubona yakoze. Marura n'umwana wawe, ni amaraso yawe, ni mukuru wanjye, ngomba kumwubaha nka mukuru wanjye aho bigeze rwose. Reka ibintu birangire ma, reka birangire. Uko byagenda kose, icyo yakora cyose, uriya ni umwana wawe wibyariye, ni umwana wagiriye kugeza. Ni ukuri ubitekerezeho. Ndagukunda urabizi, ariko ni ukuri ubitekerezeho. Ubitekerezeho ufate umwanzuro ukwiriye. Ibyabaye byose ntibiduhume amaso. Ni umwana wawe wagiriye kugeza. Ma ntubyibuka? Ntubyibuka ko ari imfura yawe wibarutse? Ma ni ukuri pe, akeneye urukundo. Akeneye urukundo rw'umubyeyi ruguturutseho. Ni we mubyeyi asigaranye. Ni we muntu muri iyi si asigaranye. Nyogokuru yarapfuye, papa we yarapfuye, nawe asigaranye koko. Umufate uko nguko, nanjye murumuna we agira. Ni ukuri ntabwo ibi bintu bikwiye. Twakoze amafuti, ntabwo bikwiye pe. Mwihangane, ariko ni ukuri byari bikwiye ko mbikubwira. Mubyeyi wanje kandi nkunda, wandikiye iyi kete, nurisoma uzumve ko nahise agahinda n'intimba ku mutima. Agahinda n'intimba nari maranye iki gihe cose. Uyu ni umunsi wa nyuma nanditse nkiri muzima. Aya ni amajambo yanje ya nyuma ava ku mutima wanje wacitsemwo ibice byinshi kubera wewe. Nagerageje kugushimisha biranka, gerageza kukwiyereka nk'umwana wawe. Nabwo ntiwabibona mama. Naragwaye, ndihangana, ndanuma, ariko aho kugira ngo umbwire ijambo rimwe ry'urukundo, wanyeretse ko ndi ubusa. Imbere yawe numva yuko ndi umwana wawe, ariko wowe nari nk'umwasi. Buri munsi wumva yuko amajambo ankomeretsa ariyo ushobora gukoresha buri munsi. Wanyambuye agaciro nk'umwana wawe, umfata nk'umunyamahanga utagira agaciro na gato. Hari igihe numva nifuza yuko wombwira uti ndagukunda mwana wanje, ariko buri gihe nkaca nibuka yuko utigeze wiyumvira canke ngo unyemere nk'umwana wawe. Nabayeho nsaba urukundo, nyamara mama, si ikosa ryanje kuba naravutse. None ubu ndagiye mama, ntabwo ari uko nshatse gupfa, ahubwo ni uko kubaho byambereye umutwaro. Mama, uzohore wibuka ko hari umwana wawe wishwe n'amajambo wahora umubwira. Mama, nabayeho mu buribwe mbabara, ndinze mva ku isi ntazi ineza y'umuvyeyi. Mama, nabayeho ngaburirwa ibitutsi n'ibintu bibi gusa. Ariko ijambo ryiza uvuga se ni irihe? Wowe nta shuri n'iri na rimwe ngomba kwemerera kujyamo, nta mwuga n'uyu n'umwe ugomba kujya kwiga. Wowe ikintu ushinzwe muri iyi si ya Nyagasani kuzageza igihe uheze umwuka ni uko ugomba gukora imirimo yaha muri uru rugo, ukayikora neza uyinogeje. Toka shitani! Esther, ibi ni ibiki ukoze? Esther, ibi ni ibiki ukoze? Ninde? Ubu naguze amatasi yanjye n'amasahani kugira ngo uri kubimenagura. None umva bibe ubwa mbere ubwa nyuma. Mama, nubona irikete uzumve yuko njanye agahinda wanteye. Agahinda wanteye ariko gatumye ngenda igihe kitaragera. Mama, reka ndaguhunge ubone amahoro. Mama, nubwo utambona nk'umwana wawe, ngusabe ubwa nyuma wemere ko ndi umwana wawe. Reka ndagutume kuri murumuna wanje, mutoyi wanje, Mutesi, murumuna wanje nkunda. Mbabarira ko ngusize ku isi irimwo ubukonje n'agahinda. Nari nkwiye kuguma iruhande rwawe, ariko ndarushe kandi ndaremerewe cane. Nkundira nkusige. Hari igihe wabona n'urukundo rwa mama atigeze ampa akaruha wowe. Mute, wari igisobanuro kuri jewe, wari intwari mu mutima wanje. Nahora buri gihe nishimira ko tuvukana. Ikindi kandi ndakunda ukuntu ukunda kwiga, ukuntu waberwa n'impuzu z'ishuri. Uzige ugere kure, wige no gusana imitima yamenetse. Mute, reka nkusabe ikintu kimwe gusa kandi uzokwame ukizirikana. Ntuzigere wemera ko hari uwakubwira ko Udafite agaciro nk'uko babimbwira. Uzibuke izina ryanje, uzaryibuke nk'umuntu wakundaga mu buzima ariko ubuzima bukamwanga. Uzombwirire mama ko namubabariye, kuko aho ngiye nta marira ariyo, nta gutotezwa, nta majambo mabi azongera kunkomeretsa ukundi. Ariko mbabajwe nuko ntigeze numva ijambo rya mama rivuga ngo ndagukunda. Murabeho. Mwana wanjye, ibi ni ibiki ukoze? Ni ibiki ushaka gukora, Esther? Esther, mwana wanjye. Mama habaye iki? Mutesi abaye iki? Mama, Mutesi abaye iki? Mbona urupapuro. Esther, mwana wanjye, gusabye imbabazi. Ndakwinginze, narakubabaje bihagije, naragutoteje bihagije, nakwimye agaciro kandi warakara kanjye. Mwana wanjye, mbabarire kuko ibi byose nabitewe n'ibikomere nagize. Ntabwo nigeze nguha agaciro ukwiye. Gakomere basi nkubwire. Nanjye ntabwo ari byo wabiteraga. Hari ibintu byinshi cyane nari mfite mu mutima wanjye byari bindemereye, nari maranye igihe kinini cyane. Ndabifata mbikwituraho. Mwana wanjye, ntabwo nabarira, ntabwo nakubera umubyeyi mwiza. Ndakwinginze umubwire. Nabaye umubyeyi gito, ntabwo naguhaye umugisha wa kibyeyi. Rero kugira ngo mbikwereke, nakomezaga ntekereza ibidafite umumaro muri jye. Umbabarire Esther, ndagukunda. Umutima wanjye urahamanya neza yuko ngukunda. Nubwo byagenze gutyo, nubwo bimeze gutyo bwose, umutima wanjye urabyemeza. Mwana wanjye, ngiye kugukunda. Nakomeje kukwishyiramo nishyiramo ngo uri umunyamahanga, nyamara uri amaraso yanjye. Please, umbabarire, usabye imbabazi. Kandi guhera uyu munsi, urukundo ngiye kuguha ubwawe uzarureba wumirwe, uyoberwe uvuga uti uyu niwe mubyeyi. Nshimye Imana yuko nsanze utiyishe, ko byari kuzambera igikomere kibi, nari no kuziyahura mu gihe nsanze wapfuye umaze kumira biriya binini. Esther, usabye imbabazi. Mama, narakubabariye. Ijambo ryonyine nari nshaka rivuye mu kanwa kawe no kumbwira yuko unkunda. Urakoze kumbwira ko unkunda, nanjye ndagukunda mama. Urakoze cyane. Esther, tubabare twese duhinduke umuryango, sibyo? Twakubereye abantu babi pe, ariko turagusezeranya yuko utazongera ukundi. Tugiye kuba umwe, dushyire hamwe, dukorere hamwe. Mwiriwe, nitwa Grace Giraneza. Muri filime ya Agahinda ka Esther nakinnye yitwa Esther. Ku bantu bose barabye iyi nkuru bakayiheza, ndabafitiye message uyu munsi. Ushobora kuba ubabaye cyangwa hari umuntu yakubabaje, ariko ibyo ntibigatume uhinduka umuntu mubi. Ikindi kandi, kubabarira ntibisobanuye kwibagira, ahubwo bisobanuye kubaho utaboshwe n'agahinda. Hari isomo rinini cyane nakuye muri iyi filime. Isomo nakuyemo muri iyi filime ni uko ushobora kuba uri umwana iwanyu birirwa bakubwira nabi, ariko umenye yuko kukubwira nabi ntibisobanuye ko atagaciro ufise. Ushobora kuba wumva udakunzwe, ariko umenye ko uri umuntu w'agaciro. Ikindi kandi ubimenye ko uri umuntu w'agaciro, kandi ni uko abantu bataramenya ko agaciro kawe, ariko igihe kizogera bakamenya. Ikindi kandi nshaka kubwira ababyeyi, ababyeyi benshi bashobora kubwira amajambo mabi abana babo batazi ko ashobora kubagiraho ingaruka mu buzima bwabo. Ijambo rimwe ry'umubyeyi ryiza rishobora guhindura ubuzima bw'umwana wiwe bukaba bwiza, ni nk'uko ijambo rimwe ry'umubyeyi ribi rishobora guhindura ubuzima bwose bw'umwana wiwe. Murakoze. Mwiriwe neza, nitwa Mutarazi Shadia, nkaba nakinnye muri iyi nkuru ya filime nitwa Mutesi, nkaba ngiye kubagezaho ubutumwa bwanjye. Njye nizera ntashidikanya yuko ahantu baba bafite ukuri ariko bakabura umutima mwiza. Muri iyi nkuru nakurikiye amabwire, nkurikira ibinyoma ariko mu by'ukuri atari byiza. Ndabwira abana n'abavandimwe bagenzi banjye yuko atari byiza gukurikira amabwire n'ibinyoma, ahubwo ni byiza yuko ushaka ukuri, ugashaka n'urukundo ugaha bagenzi bawe. Icya mbere ni uguha urukundo bagenzi bawe, kubera yuko urukundo nirwo rwa mbere, nirwo ruhindura ubuzima bw'umuntu bw'ejo hazaza. Muri iyi nkuru Esther yarababaye, yari afite agahinda kenshi mu mutima, kandi ku maso agahora aseka. Mu by'ukuri Esther yahoranye urukundo, ntiyigeze acika intege na rimwe, kubera yuko yari afite urukundo mu mutima wiwe. Rero si byiza yuko wanga umuntu ukamucira urubanza utabanje gushaka ukuri. Ijambo ribi wabwira umwana mugenzi wawe ushobora kumukomeretsa umutima, kandi mu by'ukuri ushobora kumubwira irindi jambo rimwe ryiza bikamuha urukundo mu mutima wiwe. Rero mureke tugire urukundo mu mitima yacu kandi tubane neza. Murakoze. Mwiriwe neza, amazina yanjye nitwa Zaninka, uzwi ku izina rya Mama Zulu. Muri iyi filime Agahinda ka Esther nakinnye ndi Mama Esther. Ni njye rugero rubi rw'umubyeyi wakoze amakosa. Nagize ibikomere, aho kugira ngo nivure ibikomere ahubwo mbitera umwana wanjye. Ndabwira ababyeyi bose nti ntimukemere ko ibikomere byanyu biba uburozi ku bana banyu. Umwana ntabwo ari umwanzi, ahubwo umwana ni impano y'Imana. Mubabarirane, mukundane, ndetse muvugane neza, mubwirane neza. Kuko igihe mutakoresheje neza mushobora kuzakimara mwicuza ubuzima bwanyu bwose. Murakoze.